Iyi ni radio Ijwi rya Rubanda. Urubuga rwa twese ijambo ni iryanyu. Ku itariki ya 31 z'ukwa gatatu 2018 radio Ijwi rya Rubanda yahaye ababishaka nkuko bisanzwe urubuga rwo kungurana ibitekerezo bisanzuye ku ngingo bifuzaga kuganiraho. Muri urwo rubuga rwa twese abitabiriye ibiganiro bavuze ku ngingo zinyuranye. Iki ni igice cya gatatu k'ibyavugiwe muri urwo rubuga rwa twese. Muri iki gice abitabiriye ikiganiro barakomeza kungurana ibitekerezo ku mvugo ihanda abagize umuryango wa Rwigara bakomeza gukoresha bigamba ko Rwigara yafashije inkotanyi mu bikorwa byazo byo kwica no kuzambya igihugu, berekana ko ikibababaje hanini ari uko inkotanyi zatangiye kubakorera nabo ibyo zakoreye abahutu imyaka 28 yose. Iyo niyo ndahiro barahizaga abantu bayitekerejeho biyemeza yuko bagomba gukurikiza amateko ya FPR ariho nazashingwa yari yose, kandi ko nibaramuka bahemutse bagakora ibinyuranye n'imigabo n'imigambi n'amategeko bigenga FPR inkotanyi ko bazabambwa. Niba rero bishe uwavuga ko afashe inkotanyi cyangwa iki biri mu masezerano bafitanye, nta muntu ugomba gutera icyugazi n'iki byose ngo avuge ngo ibise babisinyaga atari abantu babagabo. Reka duhe ijambo winjiye muri studio mukanya. Allo? Oui, allo, Sibyo, ndabasuhuje, muranyumva? Komera ndakumva. Ndabasuhuje kandi bifuriza Pasika nziza na Paul ndabasuhuje namwe n'abanyarwanda bose iki kiganiro. Ni munana utelefonnye ubwo nyine ikiganiro nagikurikiye mbona gize ikibazo cya technique kuri Skype ntabwo ndi kubasha kwiconnecta. Ni gukoresha telefone wenda hari igihe bijye bicika nta kundi ubwo ndajya nyuza mu mpamagare. Nakurikiye donc ikiganiro kigitangira uburyo musobanura ibintu mu by'ukuri personnellement ngiye bintera ubwoba kuko byanteye ubwoba kuko umuntu asesenguye akagera kure akavugisha ukuri byatuma umuntu yibaza ati mbese mu Rwanda rw'ejo, u Rwanda dushaka tuzarinda tugera ku mahoro, kuko ayo mahoro duharanira umuntu avugishije ukuri kuko akavugisha ukuri kiriya kibazo cya Rwigara bwari muri kuvugaho byose agashyira hasi. Sinzi niba koko ibintu bishoboka buti kuki, kuko nk'ubu ngubu murabona amashyaka avuga ko arwanya ubutegetsi akorera hanze, akenshi na kenshi bakunze kuvuga ubutwari bw'uriya mudamu byinshi yarabufite kuba yaratinyutse. Ariko icyo kintu mwavuzeho, icyo kintu cyo kuvuga muti uburyo umuryango no kuvuga se yafashije inkotanyi kugira ngo zigere ku butegetsi, consequence z'ubwo buryo yakoresheje ku baturage bose mu Rwanda, cyane cyane ku bahutu, ko bien sûr imfashanyo za logistique zose zatangwaga, ibikoresho baguraga byose, utwo dufuni n'ibiki byose n'abahutu bagendaga bagasatura imitwe. Icyo ngicyo rero umuntu naza akakivuga kavuga ati ibyo ari byo byose Rwigara turi kuvuga hari ikibazo biteye. Sinzi ko amashyaka ya opposition icyo kintu bazacyumva nk'uko wenda ibitekerezo mwatanze umuntu umunyarwanda ufite mu mutwe buvurama muzima hakora neza yabyumva. Ngewe nkaba nagiraga ngo wenda uyu munsi Jesu mujyana navuga nti wenda tuse kuganiraho ari ibice bibiri. Igice cya mbere donc na amashyaka ya opposition n'ubutanya bwayo ashingiye kuki, ese
ko hari nk'abavuga bati ntabwo ushobora gufatanya n'umuntu mudahuje ibitekerezo ideoloji, ese koko ubwo bufatanye hari icyo buzazanira abanyarwanda? icyo ngicyo rwose munyarwandakazi niba uri gukurikira ikiganiro turi gukora, ushobora kuza nawe ugatanga ibitekerezo byawe, kuko personnellement njyewe je suis déçu, enfin rwose muze kumbabarira ko nyuzamo nkavuga igifaransa, ntabwo ikinyarwanda gikunze kumbangukira cyane, ariko ni ibintu biteye ubwoba. Ingingo ya kabiri, sinzi niba mwarakurikiye, ni ririya tegeko ababirigi uriya mujije, niba ari umujije niba ari iki, niba ari sinzi ibyo ari cyo yashyizeho, nako proposition de loi ivuga iti bazajya bahana umuntu wese w'umunegationniste cyangwa se umurevisionniste par rapport kuri iriya jenoside yabaye mu Rwanda. Ubwo izo ngingo ebyiri n'ibindi byose byagiye bivugwa dushobora kuza kubigarukaho, ariko icyo gitekerezo rwose mwatanze kuri Rwigara ndumva tugomba kugisesengura kikumvikana neza, kugira ngo mbese nyine abantu twese duharanira, kuko kiriya gihugu twese dushaka kugisubiramo, ariko kugisubiramo ntabwo ari ukugisubiramo umuntu agenda akambakamba, umuntu agenda asesera mu mwobo, umuntu agenda avuga ati ese ningenda kanaka akamenya ko nagiye biragenda gute. No, ni igihugu u Rwanda dushaka, u Rwanda rw'ejo dushaka. J'espère que j'aurai vraiment le temps yo kubona urwo Rwanda umuhutu, umutwa, umututsi bazagera mu ijambo, atari agatsiko k'abantu bake gusa baza bakiba imitungo y'abanyarwanda, umuntu usabashe kugira icyo avuga. Kugira ngo ibyo bintu tubigereho nuko mbere na mbere tuvugisha ukuri, tukavugisha ukuri, ibintu tukabishyira ahantu hagaragara. Niba ari ibintu contestable, umuntu akaza agatanga des arguments, akaba abandi nabo bakaza bagakontesta bakadiskuta, ariko umuntu nyine akavugisha ukuri, kuko ni rwo Rwanda buri muntu azabasha kugiramo ijambo, kandi rwose ndizera ko tuzabigeraho. Donc ubwo ngubwo muri make ndumva ari ibyo ngibyo twaza kuganiraho. Hari ibindi mushaka ko nakongeraho nabivuga? Urakoze, wongeyeho izo ngingo ebyiri, sinzi niba turibona umwanya wo kubirangiza, ariko twavugaho bike hanyuma tukazagaruka. Wavuze ko twaza kuvuga ku birebana ngo n'amashyaka ya opposition n'ubufatanye bwayo, hanyuma tukaba twavuga no ku birebana ngo itegeko rihana aba negationiste cyangwa se aba revisioniste. Iyo ni actualité rwose nayo iri mu bigomba kuvugwa ndetse cyane, turi buze kubivugaho. Wavuze kuri ibyo bireba, uvuga uti mfite impungenge, abantu bose bavuga ku butwari bwa Diane Rwigara n'ibiki byose, ese ibi ngibi muvuze muri kuvuga amashyaka ya opposition azabyumva ate, azabifata ate, ibintu nk'ibyo ngibyo. Nge ku bwanjye, ubwo wenda n'abandi baraza muri studio bari buze kugira icyo babivugaho. Mboneyeho no kwakira undi muntu muri studio. Alo, uri muri studio, winjiye muri studio, suhuza abandi hanyuma dukomeze, ndibuze kuguha n'ijambo. Alex? Okay, ubwo ntabwo ari kunyumva, hari aracyari muri studio byaro byose, ntacyo nashaka ko muha ijambo ndarimuha. Kuri ibyo ngibyo rero nshimishwe nuko uza no gusoza ukavuga uti tugomba kwimenyereza kuvugisha ukuri. Kwimenyereza kuvugisha ukuri ni ingenzi. Abantu bashaka korosa ukuri nibo bantu badashaka yuko ibintu bizahinduka vuba, kuko bajya mu bintu bya militantisme, ntibashake kugaragaza ukuri. Ngo noneho niba hari umuntu ubona yuko hari ahantu yibeshye muri shwa yakoze mu byo yashyigikiye, abe clair, avuga ati ahangaha rwose mbisabiye imbabazi, aha naratanye, nakurikiye inzira itariyo.
icyo gihe abantu bashobora kugenda bahereye kuri base y'ukuri babwijanye bakabona ubwavanze, naho korosa gusa ngo hanyuma ngo tuzaba tubyiga nyuma ngo ariko ngo icyangombwa ngo nuko ngo dufite iki kibazo kiri imbere. Ejo yarakurwanya gufite iki kibazo akurwanya ati uri umusazi n'iki byose, wamubwira uti banza unsobanurire position yawe ya mbere akarucara ngo tuzabyiga nyuma. Ibyo bintu ntabwo ari byo. Nicyo gituma rero mu gihe abantu nka Diane Rwigara badesize bati tugiye noneho kujya muri politike, eske nuko koko uko kujya muri politike yabitekerejeho akumva ko afite ikintu agiye kuzana kizahindura koko iyo mikorere, cyangwa ni uburyo bwo kwihimura kuri babandi noneho nawe bamugezeho? Birashoboka aramutse yiyemeje gufatanya n'abandi, yabanza akavuga ati nyabuneka ibyabaye byarabaye, ibyo papa yakoze n'ibyo nanjye nakoze nirwa kuntuza, ibyo rwose naho kuvuga ngo nyamara dore ibyo bari kunkorera ngo kandi narirwaga mbafasha kuri interinete hamwe n'izindi ntore kurwanya ziriya ntera hamwe ngo nyamara. Donc ikibazo naho kiri, ikibazo kiri aho ngaho. Eske wicuza ibyabaye cyangwa ubabajwe nuko bikugezeho kandi wari mu bari babashyigikiye? Ibyo bintu wenda hariho abatabyumva, ariko nitutabivuga abantu bakajya bakomeza kuvuga ngo mbabajwe nuko batampembye, mbabajwe yuko bampembye kunsahura nanje kandi abagisahurwa bagihari. Ayo magambo akomeza kuza ntabwo ari rimwe si kabiri. Ejo bundi umusibone ejo nibwo justement basubiye mwayo magambo. Cyo kintu kintera kwibaza ngo nukuntu nabafashije, no nukuntu wabafashije iki? Kwica ukabyigamba uko nukwigamba. Warabafashije barica, barasahura, abantu babagira imfubyi, abantu bagira abapfakazi, barakona, bajugunywa muri za rweru, ucecetse urebera ba Victoire baje muri prison, ucecetse urebera, cyangwa se wirwa kuri internet uvuga ngo ubundi yajyaga he ngo barwanye igihugu n'abanzi, none warangiza ngo muri meme commentaire ngo kandi ngo papa atari mu barwanyaga, ngo atari mu banzi b'igihugu, ngo akamwica kandi atari mu banzi b'igihugu, kuvuga ngo atari mu banzi ba FPR, atari mu barwanyaga ubutegetsi bwa FPR. Kuba atari mu barwanyaga ubutegetsi bwa FPR abona bica bagira bate, icyo ni ikibazo fondamental. Nyuma y'imyaka 20 bica, ukaba ubonye ko bica ari uko bishe, so warangiza ngo ugiye ngo niba kwakire gusa, ariko be kugira akabazo babaza. Kubaza ikibazo ntabwo ari bibi, gutrustinga kwizera umuntu ntabwo ari bibi, ariko verifia ko mentalite ye, ideologie ye noneho yagiye ku wundi murongo. Naho niba ari ukuvuga ngo ikibi ni Kagame nkuko abenshi birirwa baririmba ngo naho FPR nta kibazo, my goodness. Inkotanyi nizo zadukoreye ibyo zakoze. Kagame ni imwe mu nkotanyi, izo nkotanyi zose nizo zabikoze. FPR inkotanyi iracyariho. Kagame avuyeho ejo, inkora amaraso Nyamwasa ikajyaho, igiye kumusimbura. Mwagira amahoro. Nta muntu numwe ndavugana nawe ngo ambwire ko inyamaswa Nyamwasa ari nziza kurusha inyamaswa Kagame. Nta numwe ndabona, nta numwe mubona nganira nabo n'ababanye nabo mu nkotanyi, nta numwe urambwira yuko Nyamwasa ari mwiza kurusha Kagame. Yashaka gutera itabi muri Ruhengeri, abo ba Rwigara bari barateguye za uruzine zo gutegura amatabi n'ibiki byose. Abene wacu barabahamariye, barumuna banje baragiye, ba onkle baki bose barangiza bakaza kudukina ku mubyimba, bakitwaza
abateruzi b'ibibindi nka bacondo bo kuvuga ngo none se byari kugenda bite ngo ko ariyo strategie militaire yagomba gukoreshwa. Ibyo bintu ngiyo babigaruye bituma havumbuka ibintu byinshi, nkumva ntashobora gupfa kwihanganira abantu bakina mu bikomeye, gupfa gushyikira gusa ngo nuko umuntu ari umututsi donc ko noneho bizihuta, ko noneho we azagira icyo bigezaho. Ibyo ngibyo ni ikindi kibazo, ni ikibazo kuko hari abagiye birukanka. Nyamwasa avuze ngo agiye gushyiraho hamwe nabo barudasingwa ngo bagiye gushyiraho uburyo bwo kuzahindura ibintu. Hashize imyaka 8 babirutse inyuma ngo noneho ibintu birahindutse, ngo bo bazi ibyo bakora, ngo bafite n'igisirikare n'ibiki byose n'iki byose. Amaso ntiyaheze mu kirere. Kuki abantu batagira isomo? Ni mureba abantu muvuga rumwe, abo mufitanye nabo gahunda imwe mwavanse, naho abo mudafitanye nabo gahunda imwe murebe uko muhura mwicarane muganire. Ntabwo wambwira ukuntu umuntu yaba ari inkotanyi akanga kwicarana n'undi urwanya ingoma ya FPR inkotanyi, akanga kwicarana nawe ngo bigire hamwe ukuntu ibintu byagenda, ngo kubera yuko azi yuko yamubaza ibibazo atari pre yo gusubiza, bagahitamo kugenda paralelo. Ubwo se wumva ari normal? Ibyo ngibyo rwose amashyaka ya opposition nimwe umuntu ayita n'amashyaka y'iki byose azumva buhoro buhoro, cyangwa se natumva bazakomeza bivurugute. Ariko ibyo ari byose uko kwivuruguta ntabwo bizatanga umusaruro. Bimeze nk'aho ari ugutabirira ku rwiri. Abazi guhinga iyo hari mu rwiri ntururandure ngo ugapfa gutabira gusa, ebye umusaruro uzagira uba mukeya kurusha iyo witonze ukareba ukuntu wabanza kuvana mu rwiri. Sinzi icyo ubitekerezaho rero Munana. Ibyo bivuga ni ukuri, ni nayo mpamvu njyewe personnellement bintera ikibazo, kuko nk'ibyo bibazo dufite nk'abanyarwanda ntabwo mushobora kujya nk'ahantu habaye mitingi ngo icyo kibazo mukibaze, yewe mukibajije ayo mashyaka ashobora kubatera amagi cyangwa se bikabamerera nabi. Njyewe ndababwiza ukuri, ndi umuntu iyo mfite ikibazo ndakibaza, uwo waba uri we wese rwose duhuye. Hari moi j'ai déjà rencontré des représentants du parti politique nka FDU inkingi, hari nk'umugabo rwose ukomeye twarahuye turaganira, ndamubaza nti mbwira, twahuriye mu bukwe, niyo mfite ikiganiro azahita nyibuka, ntimbwira ubwo bufatanye bwanyu n'ishyaka RNC par exemple ntibushingiye kuki. Navuga nti dore ibyo RNC yemera, ese ibyo murabyemera? Igisubizo yarambwiye ati njyewe rero umva wa musore we, nshobora kuguha igitekerezo cyanjye nk'umuntu ku giti cyanjye bwite, atariko nshobora kuguha n'igitekerezo cyanjye, nshobora kuguha n'igitekerezo cy'ishyaka. Ati ni ibintu bitandukanye. Ni ukuvuga igitekerezo cye mu by'ukuri niba kidasohoka mu ishyaka ni uko agendera ku gitekerezo cy'ishyaka, nyine birumvikana. Niba rero amashyaka yose ya opposition afite iyo mitekerereze, niba abantu rwose batafata ibibazo des problèmes sérieux, ibibazo abanyarwanda benshi bibaza ngo babishyire hasi babivugeho, nta gucengana, nta kunyura hirya no hino, njyewe je malheureusement peur yuko urwo Rwanda rw'ejo dushaka tutazarugeraho. Kandi umunyarwanda se uri aha ngaho wifitiye akazi, ubyuka kare nka 4h du matin akajya gukora agataha, akabona uwo mucezo wa politike birirwamo, nawe aravuga ati de toutes les façons nta kintu kizahinduka. Njyewe nkavuga nti iki kibazo tukunze kukibaza buri gihe, hakorwa iki? Très honnêtement sinzi ukuntu iyo ideologie iri mu bantu izahinduka, sinzi ukuntu abantu bazumva ko mu by'ukuri tugomba gushaka uburyo
muri rusange abanyarwanda rwose bagera ku bintu bizima atari kubakira inzu ku musenyi, ntabwo abantu bazakomereza muri ibyo ngibyo niba rwose ibibazo essentiel, ibibazo fondamentale batabivuze ngo maze kuko icyo barwanya bakirwanye bazi ko gishobora kugirira abanyarwanda akamaro à long terme. Donc muri make vraiment ni nko kuvuga ko wenda on est déçu, mais sinzi ukuntu umuntu yabigenza kuko ingufu ziri muri abo bantu byibuza bahagurutse kuvuga, nibo batinyutse kuvuga. Hari ibintu byinshi swat birengagiza, swat batinya kuvuga kuko baravuga bati par exemple nituvuga tuti ese tuvuga mwatanze exemple ya RNC ya Kayumba Nyamwasa, ese nitumaze ibibazo kandi ishyaka ryacu rikorana nawe ese azabifata gute, ese aho ntabwo azabifata nabi. Donc abantu batinya kuvuga ibibazo, kubaza ibibazo kuko bazi ko babibajije ibisubizo batanga byene evidama ntabwo umuntu yabyemera, birumvikana. Ubwo ni ikibazo, ubwo wenda niba hari abandi bantu bashobora kuza kutunganira isonde bienvenue, ariko ni ikibazo rwose. Urakoze. Icyo cyari igice cya gatatu cy'ibyavugiwe mu rubuga rwa Twese rwo ku itariki ya 31 z'ukwa gatatu 2018. Biracyaza. Iyi ni radio Ijwi rya Rubanda.